turasoje kandi tunabahaye ikaze ku makuru twabateguriye na makuru ya televiziyo Rwanda ugiye kugezwaho nanjye Ingabire HDBBO. Aya makuru akaba agiye kugaruka kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira. Komisiyo y'igihugu y'amatora yagaragaje ko 90% by'ahazakorerwa amatora hirya no hino mu gihugu ibikorwa byo kuhategura byarangiye. Naho umukandida wigenga ku mwanya wa perezida wa Repubulika Mpayimana Philippe kuri uyu wa gatatu yasabye abaturage kuzamutora kugira ngo habagezeho udushya azaba afite mu miyoborere ye. Naho umukandida ku mwanya wa perezida wa Repubulika watanzwe n'ishyaka Green Party yabwiye abaturage ko afite gahunda yo gushyiraho ikigega kizabaha igishoro kugira ngo bakore imishinga yabafasha kwiteza imbere. Ikaze kuri aya makuru agiye kugaruka ku bikorwa byo kwiyamamaza, ibikorwa by'amatora ndetse n'andi makuru hirya no hino mu gihugu. Tuyahere mu makuru avugwa by'umwihariko ku bikorwa ku bihe by'amatora turimo. Komisiyo y'igihugu y'amatora yagaragaje ko 90% by'ahazakorerwa amatora hirya no hino mu gihugu ngo ibikorwa byo kuhategura byararangiye. Jean Paul Turatsinze niwe waduteguriye inkuru irambuye. Hazigaye iminsi ine ngo abanyarwanda bitabira amatora y'umukuru w'igihugu n'ay'abadepite. Aho bazatorera, ibyumba by'itora birimo gutunganywa, bisigwa amarangi, guharura inzira no gukora amasuku ku bibuga. Abaturage bavuga ko biteguye neza aya matora. Site y'itora turimo turagerageza gukora amasuku ibyumba tuzatoreramo, twamaze kubisiga amarangi, hanyuma mu kanya tugiye gutangira kudekora ku buryo bizaba biteguye neza ku munsi w'itora rwose nta kibazo. Twatangiye kwitegura mbere kugira ngo igihe kizagere nta na kimwe kidakoze neza. Hanyuma ibyumba by'amatora twamaze kubitera amarange, harasa neza. Amasuku asanze turi gukubura, dukora amasuku, adapavomye tuhapavoma neza, twitegura neza amatora. Hazaba hasa neza, bari kwitegura kuzana ibikoresho byo kudekoramo kugira ngo bizagende neza. Gusiga amarangi ahantu hose tukaba tumeze neza, mu kanya turaza kudekora bigende neza ku buryo bizaza umunsi w'ubukwe bizagenda neza. Umunyamabanga nshingwabikorwa wa Komisiyo y'Igihugu y'Amatora Munyaneza Charles yagaragaje ko imyiteguro ku byumba by'itora igeze ku kigero cya 90%. Hamaze iminsi hategurwa ayo masite, hashyirwaho ibyangombwa, navuga nk'umuriro, urumuri, kubera ko amatora tuzakora hari ibikorwa bizageza nijoro bwije, birimo kubarura, guhuza amajwi bikeneye urumuri. Ubu amasite yose aho tuvugira aha arimo arashyirwaho ibyo byangombwa, harimo hararebwa ibintu bijyanye n'isuku, harimo hararebwa imihanda igera kuri ayo masite kugira ngo yaba imodoka zihageze ibikoresho, yaba ndetse n'abatora bazashobore kuhagera mu buryo bworoshye, harimo by'umwihariko n'abafite ubumuga. Ibyo byose navuga ko ubu birimo birategurwa, ariko igikorwa cya nyuma cyo kunoza imitegurire y'ayo masite y'itora nk'uko dusanzwe tuhakora, gutorera ahantu hatatse hasa neza, ni ibikorwa bizakorwa ku wa gatandatu no ku cyumweru. Ubu icyo twari twategerejeho gatoya ni ukugira ngo abana biga muri aya mashuri bakore ibizami byabo, hanyuma batahe, hanyuma baduhe umwanya uhagije wo gutegura neza aya masite. Munyaneza arasobanura uburyo ibikoresho bizagezwa ku masite y'itora. Ibikoresho rero byo ntago byari byatwarwa uretse ibijya hanze y'u Rwanda, abanyarwanda batorera nabo bo ibikoresho twamaze kubyohereza, ibyanyuma biri mu nzira bizagera ejo. Navugaho ko yaba ibikoresho yaba hazatorerwa hose buhamaze kumenyekana. Mu Rwanda ibikoresho by'itora turashaka kubitwara kuva itariki 12 kugera itariki 13, bikaba biri mu karere, kuva mu turere bijya mu mirenge, ku buryo itariki 14 bitarenze saa 11 za nimugoroba bizaba byageze aho ku masite yose tuzatoreraho. Komisiyo y'Igihugu y'Amatora igaragaza ko site z'amatora ari 2,591, zirimo 2,436 hano imbere mu gihugu, n'izindi 158 zizifashishwa n'abanyarwanda bari mu mahanga. Abanyarwanda bari mu mahanga bazatora tariki ya 14, mu gihe abari hano mu Rwanda bazatora tariki ya 15 z'uku kwezi kwa 7. Jean Paul Turatsinze,
mu mujyi wa Kigali. Naho umukandida wigenga ku mwanya wa Perezida wa Repubulika Mpayimana Philippe kuri uyu wa gatatu yiyamamarije mu turere twa Huye na Gisagara, maze asaba abaturage kuzamutora kugira ngo abagezeho udushya azaba afite mu miyoborere ye. Kwizera John Patrick na Habonimana Jean Claude ni bo baduteguriye inkuru irambuye. Huye muri santere ya Matyazo mu murenge wa Ngoma, ni umukandida wigenga ku mwanya wa Perezida wa Repubulika Mpayimana Philippe yatangiye ibikorwa bye byo kwiyamamaza kuri uyu wa gatatu. Mpayimana Philippe yabwiye abaturage bahuye zimwe mu ngingo zikubiye mu migabo n'imigambi ye zagarutse cyane ku guteza imbere umurimo mu Rwanda. Navuze cyane ku murimo. Umurimo nkaba nifuza ko muri buri murenge habaho serivisi ifasha urubyiruko kubona umurimo bifuza. Serivisi ifasha urubyiruko kubona imirimo bifuza. Iyo sindi ntambwe iyo serivisi ibaye iriho mu gihugu. Hari abishimiye kumva imigabo n'imigambi by'umukandida Mpayimana Philippe. Ashobora kubyatubwiye kubigeraho cyese nanabigereho, ariko umuntu wese yari gushaka kugira ahantu ashaka kugera yivuga neza, ariko nta kintu twamuvugaho rwose. Ibyo yavuze ni byiza, ntacyo twabinengaho na kimwe. Mpayimana Philippe yahaye umwanya abaturage bahuye kugira ngo bamugaragarize ibibazo n'ibitekerezo ashobora kongera mu migabo n'imigambi ye. Ibibazo bishingiye ku kugaragariza abaturage ibishya azanye muri politiki y'u Rwanda nibyo byari byiganje, maze Mpayimana abisubiza muri ubu buryo. Ibibazo bikunze kugaruka ni ibyo kuvuga ngo ese nzongeraho iki ko ibintu ari byiza, kandi abenshi bamaze gusobanukirwa n'ingamba yo kudasubiza inyuma igihugu, gusigasira ibyagezweho, kandi abenshi nsanga iriya gahunda yo kuvugurura ni umwihariko wanjye. Ndabashoje abanyagisagara mwese. Umukandida wigenga ku mwanya wa Perezida wa Repubulika Mpayimana Philippe yiyamamarije kandi mu karere ka Gisagara muri santire ya Musha. Aha Mpayimana yasabye abaturage kuzamutora kugira ngo azabageze ku yindi ntera mu iterambere. Abanyagikongo, mwaretse ko Mpayimana afite imwe mu migambi kongera imirimo mu Rwanda no kongera ibiribwa mu Rwanda. Ubwo ngingo ntabwo nk'umwimerere wanjye mwayimeraho amajwi. Iyo ngingo ntifatitse. Iyo ngingo rero iri muzateza indi ntambwe abanyarwanda. Niyo mpamvu nk'uko mubibona ikivugo cyanjye ni indi ntambwe. Nta mukire mbona waba ufite imodoka adashaka rukururana, nta mumotari udashaka kuba atunze imodoka. Niyo indi ntambwe nifuriza abanyarwanda, ni ugukomeza twese tujya imbere. Umukandida wigenga ku mwanya wa Perezida wa Repubulika Mpayimana Philippe amaze kugera mu turere 25 yiyamamariza kuyobora u Rwanda. Kuri uyu wa kane biteganyijwe ko aziyamamariza mu turere twa Bugesera na Kicukiro. Kwizera John Patrick, mu turere twa Huye na Gisagara. Naho mu gikorwa cyo kwiyamamaza cy'ishyaka Green Party cyabereye mu karere ka Gicumbi, umukandida ku mwanya wa Perezida wa Repubulika watanzwe n'ishyaka Green Party yabwiye abaturage ko afite gahunda yo gushyiraho ikigega kizabaha igishoro kugira ngo bakore imishinga yabafasha kwiteza imbere. Karine Mutoni na Joseph Mushimire nibo baduteguriye iyo nkuru. Mu murenge wa Byumba ahateganye n'isoko rya Byumba niho ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije ryakoreye ibikorwa byabyo byo kwiyamamaza. Ubwo umukandida ku mwanya w'umukuru w'igihugu Frank Habineza yahageraga, yakira mu byishimo byinshi n'abari baje gukurikirana ibikorwa byo kwiyamamaza by'ishyaka rye. Ishyaka Green Party ryerekanye abakandida bazarihagararira mu matora y'abadepite, aho basobanuye ko kubahitamo byakoranywe ubushishozi kugira ngo bazatange umusaruro bageze mu nteko ishinga amategeko. Abarwanashyaka ba Green Party bavuga ko ubuvugizi bakoze bwatanze umusaruro mu nzego zijyanye n'imibereho myiza y'abaturage. Hari imirenge imwe n'imwe cyangwa se utugari habaga hari ibigo nderabuzima biri kure y'abaturage, bikaba ngombwa ko umuturage cyane cyane ko umugore utwite afatwa n'inda akaba yagera ku kigo nderabuzima ataguwe neza kubera urugendo yakoze rurerure. Ubuvugizi bw'ishaka riyobowe na Frank Habineza, habayeho gukora ubuvugizi hashirwaho poste de sante cyangwa se ubutabazi bwihuse
ku buryo ubu ngubu muri buri kagari harimo poste de santé ibyo bigafasha abana bakiri bato munsi y'imyaka 5 cyane cyane ndetse n'abagore batwite ibyo ni ku buvugizi bw'ishaka Green Party nko mu bijyanye na service hari service abantu basabaga muri leta zijyanye na notaria gushaka noteri wa leta twabonye yuko bitazakemuka uretse habayeho ba noteri bigenga tuvuga ko bishoboka ko ba noteri bigenga bakunganira ba noteri ba leta ba noteri bigenga ubu babaye benshi kandi kugeza ubu umusaruro batanga nta kibazo kirabonekaho muri make twatanze service ku baturage ariko dutanga nakazi Umukandida Frank Habineza yabwiye abaturage ko abafite gahunda nziza zigamije iterambere n'imibereho myiza y'abaturage. Ni muri urwo rwego avuga ko nibamugirira icyizere imishinga bafite iterambere izabonerwa igishoro. Ku rwego tumva yuko tuzashyiraho ikigega cy'amafaranga cyo guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi. Ikigega cy'amafaranga kizaba kifite ibiro ku rwego rw'umurenge. Umwana ushaka korora inkoko cyangwa inkwavu cyangwa se ingurube cyangwa se nibindi bintu byari byose ushaka guhinga umuceri niwe washaka guhinga icyayi ko nacyo muragifite ube wajya kuri amafaranga ariko amafaranga atari amafaranga yandi muri banka asanzwe bakuca inguzanyo bakuca inyungu ziri hejuru twa tumva ko inyungu tagomba kurenza 2% kandi iyo 2% twayemeye yuko kugira ngo ikigega kishobore kuba cyakwitunga Ayo mafaranga niba ukuye yo miliyoni uzatanga amafaranga atarenze 2020 agufashe kuba watwiteza imbere tushyeho n'umwagronome ku rwego rw'akagari adufashe gutegura iyo mishinga ku kagari no gukurikira imishinga yacu tuzamure ubuhinzi n'ubworozi kuko burakorwa n'abanyarwanda benshi cyane icyo kigega kizafasha n'abana b'urubyiruko benshi cyane bajya bangeraho bambura ko bagiye muri za BDF bakabura amafaranga bakasana procedure ziragoye bashase mu banki na gusaba ingwate ntayo ufite ugasanga nyine barambwira ati bashaka gukora ariko nta gishoro dufite twebwe Green Party tushijeho gahunda y'ikigega kizatanga icyo gishoro uyu mukandida yavuze kandi ko azashyiraho ikigega cy'indishyi z'akababaro ku bantu bafungwa nyuma ubutabera bukagaragaza ko ari abere yavuze kandi ko icyifuzo ari ugukomeza kugirana umubano mwiza n'ibihugu by'abaturanyi kuko uyu mubano utifashe neza bisubiza inyuma abaturage Biteganijwe ko kuri wa kane umukandida ku mwanya wa perezida wa Repubulika Frank Habineza agirana ikiganiro n'itangazamakuru. Yego reka dukomeze n'andi makuru ajyanye n'ibikorwa byo kwiyamamaza aho ishyaka PS imbere kuri ryishimiye ko ibikorwa byo kwiyamamaza ngo bikomeje kugenda neza ndetse ko niribona imyanya mu nteko ishinga amategeko rizaharanira gushyira mu bikorwa ibikubiye mu migabo n'imigambi yaryo ryabigarutseho kuri uyu wa gatatu mu kiganiro n'itangaza makuru Valence niyo nkuru ni warutubereye muri icyo kiganiro Ni ikiganiro kibanze ku migabo n'imigambi y'iri shyaka ndetse n'uko ibikorwa byo kwamamaza abakandida depite baryo birimo kugenda Umuyobozi waryo Mukabuna ni Christine avuga ko mu bigomba gushakirwa umuti harimo n'ikibazo cy'imihindagurikire y'ikirere Icya mbere nuko hagomba kwitabwa ku bidukikije Ibidukikije kubyitaho cyane cyane ni ugutera ibiti byinshi ndetse no kubungabunga ibyatewe kandi hakabaho gahunda yo gutera ibiti ihamye kuko usanga bavuga ngo mu muganda abantu bazatera ibiti ariko bazareba kuri master plan ugasanga abantu bagiye gutera ibiti mu muganda hateganyijwe imiturire cyangwa hateganyirijwe amazu y'ubucuruzi ugasanga n'ubundi ibyo biti mu myaka iri imbere bazaba babirambiwe dushaka rero ko habaho gutera ibiti kuri gahunda biri kuri master plan kandi bamara kubitera hakabaho uburyo bwo kubibungabunga ni uguha imbaraga Meteo Rwanda Ikigo cy'Igihugu gishinzwe ubumenyi bw'ikirere nacyo ngo gikwiye kongererwa ubushobozi kugira ngo kibashe gutanga amakuru afatika abanyarwanda benshi bifashisha mu bikorwa byabo by'ubuhinzi Ishyaka PS imbera kuri kandi rivuga ko mu bijyanye n'uburezi naho hakwiye kubaho ibyiswe ubwisungane mu burezi ndetse buri mwana akiga icyo ashaka hari abantu bazitirwa no kwiga ibyo bashaka ndetse naho bashaka kubera ubukene dufite amashuri bita y'icyitegererezo ecole d'excellence hari abanyeshuri batsinda bakabona amanota meza bakoherezwa muri ibyo bigo ariko ntibashobore guhinga
kubera iki kubera ubukene mbese imbera kuri rero tukabona igisubizo cy'ibyo ngibyo ko ari uko habaho ubwisungane mu kwiga niyo umuntu umunyarwanda wese yatanga igiceri cy'ijana mu kwezi cy'ijana birumvikana uwarenzaho ntabwo byaba ari bibi ariko igiceri cy'ijana kuri buri muntu uko tungana muri iki gihugu amafaranga yavamo buri kwezi yakwishyurira abanyeshuri barenze umwe baba bagiye kwiga muri biriya bigo byiza batsindiye kandi bakiga bishimye kandi twese bikatugirira akamaro kuko n'amaboko y'igihugu Ishyaka PS imbera kuri ryanagarutse ku bibazo bikunze kuvugwa mu gukorera impushya zo gutwara ibinyabiziga aho rigaragaza ko hari ibikwiye gukosorwa birimo no kuba watsinzwe ikizamini kimwe hasabwa kuzasubiramo ibindi byose ariko ntabwo nawe nakoze ibizamini bitanu muri bitanu nkatsindwamo kimwe ngo nzagaruke nanone nsubiremo ibindi bitanu kuko no mu mashuri utsinzwe icyo watsinzwe muri deuxième session nicyo uzugasubiramo Ishyaka PS imbera kuri kandi rivuga ko rifite icyizere cyo kuzabona imyanya mu nteko rikurikije uko abanyarwanda bishimira imigabo n'imigambi yaryo Valence Niyonkuru Televiziyo y'u Rwanda mu mujyi wa Kigali naho abayoboke b'ishyaka ntangarugero muri demokarasi PDI mu karere ka Musanze mu ntara y'amajyaruguru bavuze ko ibikorwa by'iterambere n'umutekano bakesha ubuyobozi bwiza burangajwe imbere na RPF Inkotanyi ariyo mpamvu ndakuka yo gutora umukandida watanzwe n'uyu muryango kugira ngo bakomeze kugera no kubisigaye Christine Ndacyayisenga niwe hatubereye dutegurira inkuru irambuye Mu kibuga cy'ishuri Ecole Céramique do Ruhengeri mu murenge wa Muhoza mu karere ka Musanze abayoboke b'ishyaka ntangarugero muri demokarasi PDI bo mu ntara y'amajyaruguru niho bahuriye bamamaza umukandida watanzwe n'umuryango RPF Inkotanyi ku mwanya w'umukuru w'igihugu banamamaza abakandida depute ba PDI mu buhamya bakomeje kugarukaho nk'abanyamusanze n'ibikorwa by'iterambere bagezeho birimo ibikorwa remezo byatumye umujyi wa Musanze kuri ubu uri mu mijyi yunganira Kigali ndetse n'umutekano usesuye nyuma y'igihe kitari gito aka gace karazengerejwe n'abacengezi bahungabanya umutekano ibi ngo bitumira ishyaka ryarahisemo kwamamaza umukandida watanzwe n'umuryango RPF Inkotanyi kugira ngo akomeze abageze no kubyo batarageraho umugore wa Musanze yari umugore wakandamijwe utaheshwa agaciro mbere ya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 ariko umwanda w'amasaka mu Rwanda Paul Kagame umugore yahawe agaciro umugore umugore aboneka mu mirimo itandukanye ka Musanze rero ni akarere kateye imbere ku buryo bugaragara by'umwihariko rero twebwe nk'abanyamusanze ntabwo duteze gutezuka kuzakomeza gushyigikira umukandida wacu nyakubahwa Paul Kagame twebwe rero nk'abayoboke ba PDI by'umwihariko twe tuvuga yuko tuzamutora iyi myaka itanu ndetse n'indi myaka itanu Perezida w'ishyaka ntangarugero muri demokarasi PDI Sheikh Musa Fazili Harerimana avuga ko nka PDI basanze umusingi wubatswe na RPF Inkotanyi ibifashijwemo n'umukandida yatanze ku mwanya w'umukuru w'igihugu bahisemo kumwita baba wa taifa kuko basanze n'abazaza nyuma ye bazubakira ku musingi yubatse uzaza avuge ngo noneho agiye kuzana bya bindi byo kuvuga ngo higa umwana w'umukungu w'umukene ntiyi kivuzi wifite utifite mituweli nyivanyeho ibyo yamaze kubaka iyo misingi rero ni myinshi imugira kuba baba wa taifa uwo ari wese uzaza azaza yubakireho ariko ntazaza avuge ngo ajye kuyisenya ni ku nshuro ya mbere ishyaka PDI ryiyamamaje ritifatanyije na RPF Inkotanyi aho kuri iyi nshuro bari kwamamaza umukandida watanzwe na RPF Inkotanyi ariko bakanamamaza abakandida babo 55 baharanira kujya mu nteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite ngo bazagire uruhare mu kugenzura ko amategeko atorwa ashyirwa mu bikorwa uko aba yatowe uyu wari umunsi wa gatanu wo kwiyamamaza kw'ishyaka PDI ari nawo munsi wa nyuma ibikorwa byo kwiyamamaza byabereyeho mu karere ka Musanze ariko ibikorwa byabo bikazakomeza mu buryo bunyuranye hatangwa impapuro zamamaza abakandida depite b'ishyaka PDI ariko mu buryo bw'imbona nkubone bisoreje mu karere ka Musanze Christine Ndacyayisenga Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Musanze
nubundi tugikomeza kumva imigabo n'imigambi y'abakandida barimo kwiyamamariza kwinjira mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda. Abakandida depite mu cyiciro cy'abantu bafite ubumuga ndetse n'icy'urubyiruko biyamamarije mu karere ka Karongi bizeza abo bahagarariye ko nibabagirira icyizere bakabatora ngo bazakora ibishoboka byose mu guharanira ko ibi byiciro ngo byatera imbere kurushaho. Afrodis Muhire arakomeza n'inkuru irambuye. Ibi bikorwa byo kwiyamamaza byabereye Rubengera, hari hateraniye abahagarariye urubyiruko mu turere twose tugize intara y'Uburengerazuba, naho ku ruhande rw'abantu bafite ubumuga hitabiriye ababahagarariye bo mu turere twa Rutsiro na Karongi. Ni ukwiyamamaza kwaranzwe no kwereka abo muri ibyo byiciro ko imibereho yabo n'iterambere ryabo bihangayikishije aba bakandida depite. Ku ruhande rw'urubyiruko, abiyamamaza barubwiye ko barajwe ishinga no kugabanya umubare w'urubyiruko rudafite akazi, maze urubyiruko narwo rubasaba ko abazatorwa bazashyira mu bikorwa ibikubiye mu migabo n'imigambi yabo. Aba bakandida depite bafite imigabo n'imigambi myiza biteguye kuzagabanya ubushomeri mu rubyiruko. Ibyo biyemeje bazabikore kandi badushigikire, ibyo tubatuma bari byo badutumikira. Ikibazo dufite nk'urubyiruko muri sosiyete y'Abanyarwanda nuko abantu benshi cyane bamara gutorwa bagira mu nzego zo hejuru, ugasanga bashize agati mu ryinyo, abantu bakomeje guhura na bwa buzima. Niba aramuka bato nuko bafasha urubyiruko muri sosiyete y'Abanyarwanda kurugiraho mu nzego zitandukanye. Mu cyiciro cy'abantu bafite ubumuga, abakandida depite babwiye abagize inteko itora ko babahishiye byinshi n'ababagirira icyizere, birimo kuvugira abafite ubumuga bagakora ubucuruzi basabwa imisoro mike kandi bakanahabwa inguzanyo ku nyungu ntoya. Abagize inteko itora basabye abiyamamaza kuzatorwa yazaharanira ishyirwaho ry'amashuri y'abafite ubumuga muri buri karere, ndetse no kwita ku bafite ubumuga bo mu byaro ngo kuko aribo bugarijwe n'ubukene kurusha abo mu mijyi. Hari amashuri y'uburezi bwihariye, uburezi bwihariye bw'abafite ubumuga cyane cyane bukomatanyije usanga mu Rwanda ari hake cyane, naho ari kandi arahenze. Ubwo rero twifuza ko umuntu uzaba ari umuvugizi w'abafite ubumuga yagombye kutuvuganira byibura buri karere kakagira ishuri. Kubasaba kuzatunogereza ku bafite ubumuga ikarita yacu ikubahirizwa, twajya kurangura ntibaduce inyungu nyinshi, tukoroherezwa no ku misoro, nicyo twifuza. Abo mu cyaro bakwiye kwitabwaho bakubakirwa ubushobozi nabo bakazamuka kimwe n'abandi. Umunyamabanga w'inama y'igihugu y'abantu bafite ubumuga ashima uruhare leta yagize mu gushyira ingufu mu guteza imbere abafite ubumuga muri iyi myaka 30 ishize u Rwanda rwibohoye. Izo mpinduka wazibona haba mu burezi, haba mu buvuzi, haba mu bijyanye n'umurimo, ndetse no mu buri rusange mu buzima bwose igihugu kirimo hajya mu myidagaduro n'imikino. Ibyo ni kwereka rero uruhare leta yagize cya politiki nziza yo guhagacira abafite ubumuga yagize mu kugira ngo babashe gutera imbere. Abakandida depite mu cyiciro cy'abafite ubumuga ni 13 bazatorwamo umwe, mu gihe mu cyiciro cy'urubyiruko ari 31 bazatorwamo babiri. Afrodis Muhire, Televiziyo y'u Rwanda i Karongi. Naho mu gihe ibikorwa byo kwiyamamaza ngo birimo kugana ku musozo, ngo icyizere cyo gutorwa ni cyose ku ishyaka riharanira ukwishyira ukizana kwa buri muntu ariryo PL. Ibi ngo iri shyaka rirabishingira ku rugwiro ryakiranwe n'abaturage mu turere dutandukanye rimaze kwiyamamarizamo, aho ngo imigabo n'imigambi byaryo byakiranwe iyombi. Inkuru turacyarimo kwitegura kugira ngo tuze kwibagezaho muri aya makuru. Ya cukuru uyu wa gatatu Muhanga hateraniye abagore bageze kuri 60 baturutse mu ntara y'Amajyepfo, bakaba bagomba kuzavamo 6 bazajya mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda. Bageze 30%, iki kikaba ari icyiciro kizatorwa ku itariki 16 z'ukwa 7 uyu mwaka. Abagize inteko itora bakaba basaba abiyamamaza kuzazirikana ko umugore agikeneye gushyigikirwa mu mishinga imuteza imbere. Alexis Namahoro arakomeza n'inkuru. Muri iki gikorwa cyo kwiyamamaza buri mukandida depite yavugaga imigabo n'imigambi bye mu minota 4 nk'uko bigenwa n'itegeko, nyuma akaza guhabwa umwanya wo kugaragaza ikirango cye. Mu ijambo ry'ikaze bahawe, Madame Kayitare Jacqueline, umuyobozi w'akarere ka Muhanga, yagaragaje ishimwe abagore muri rusange bafite kubw'agaciro n'ijambo bahawe na Leta y'u Rwanda. Akabavuga ko umuryango mugari muri rusange ubafitiye icyizere igihe bazaba bageze mu nteko ishinga amategeko. Ntaramenye ko yahawe
bazatuka muri aba banyampinga muri bo mubonahangana. Turashima cyane icyo cyizere ndetse no kutwubakamo ubushobozi, tukaba twarashoboye gutinyuka, tubafitiye icyizere abo tuzatora bazaduhagararira neza mu Nteko Ishinga Amategeko, ndetse batubere bakuru bacu, tuzajya dukurikiza inama bazatugira. Abaturage biganjemo abagore bagize inteko itora mu karere ka Muhanga bavuga ko biteze ubuvugizi kuri aba biyamamaza cyane ku bibazo bikibangamiye iterambere ry'abagore mu cyaro. Bahamya ko hari abagore bataragira imyumvire izamutse bakaba bakitinya. Aha niho basaba rero aba bakandida ko igihe bazatorwa bakwihatira kwegera bagenzi babo bakabafasha mu kuzamura imyumvire no gutinyuka. Atari ukwitwa ngo ni ukwenda, twe turi abayobozi n'abagore rusange, nabo bakajya babaha ibyiciro bakabaha nk'amahugurwa abo bakitinyura. Nk'ubu ngubu njyewe nshinzwe iterambere ku rwego rw'umurenge, ariko nk'ushinzwe wenda nk'iterambere ku rwego rw'umudugudu, ndakeka ubu ari bwo bwa mbere agiye aho abandi bari kuva yatorwe. Ni uko umugore yakomeza gushyirwa imbere. Mbere ntabwo umugore yari afite ijambo, nk'uko ntabwo nari nabaga nabasha kuvugira kuri Radio Rwanda. Bigakomeza rero gutyo kuzagera ubwo tuzajya tuvugira n'ahandi hantu hataraha. Uwimbabazi Alivera ubarizwa mu murenge wa Kabacuzi avuga ko yifuza ubuvugizi ku bikorwa by'iterambere by'abagore, cyane hagashyigikirwa ukwishyira hamwe kwabo kimwe no kurengera abakobwa babyarira iwabo. Wenda amatsinda yo turayafite, ariko noneho wenda habe nk'andi makoperative cyangwa amashami y'imyuga mu kagari kacu. Bikaba byiza ko nko mu mategeko y'umuryango batora ku buvugizi, wenda nk'umwana ubyariye iwabo abona uburenganzira busesuye kuko naba yahuye n'impanuka. Mu migabo n'imigambi y'abakandida bashaka kujya mu Nteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda, harimo kuzakora ubuvugizi no gutora amategeko byafasha mu gushyigikira ubusugire bw'umuryango, kwita ku bahuye n'ibibazo by'inda zitateganijwe, gushyigikira uburezi no guteza imbere ubuhinzi buhangana n'imihindagurikire y'ibihe. Alex Namahoro, Imuhanga. Turacyari makuru ya Televiziyo Rwanda n'amakuru arimo kugezwaho na Ngengabire HDB. Byo twerekeze mu burasirazuba bw'u Rwanda, amakuru ajyanye n'ubworozi, aho aborozi bo mu karere ka Nyagatare ndetse n'ahandi bavuga ko bishimiye icyemezo cya leta cyo kuzamura igiciro cy'amata, aho ku ikusanyirizo MCC litiro imwe yavuye ku mafaranga 300 ikagera kuri 400. Minisiteri y'ubucuruzi n'inganda ikaba ivuga ko izakomeza gukurikira ko abacuruza ibikomoka ku mata bose bubahiriza igiciro gishya, hatabayeho gukabya ndetse no kubyitwaza bagahenda abaguzi. Jean Paul Maniraho na Maurice Ndayambaje baraduha inkuru irambuye. Ibiciro by'amata byaherwa guhinduka mu kwezi kwa munani 2022, aborozi bagasanga bitari bikijyanye n'imirimo cyangwa ikiguzi batanga kugira ngo haboneke amata. Ubwatsi twahira mu kirimburi, ibisigazwa by'umuceri nibyo tugura tukabizana tukabishyira nka hariya tukajya duherezaho buri inka. Muzifasha kugira ngo zibeho, ariko si ubwatsi bukamisha inka. Izuba ryavuye kare, ryatangiye kare, tubura ubwatsi turashoberwa. Ntabwo twari twarabonetse, ariko dufite ibishogoshogo n'ibigorigori twarabitegereje kugirahari zizagera kure rwose. Turabona ntureba ko n'inka zimeze neza. Umuyobozi muri Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda ushinzwe ubucuruzi bw'imbere mu gihugu, Karangwa Kasye, avuga ko kwiyongera kw'amafaranga ahabwa umworozi kuzagira ingaruka ku biciro byose by'ibikomoka ku mata, ariko ngo inzego zibishinzwe zizafasha gukumira abashobora kubigira urwitwazo bakazamura ibiciro uko bishakiye. Ibyo turabitekereza buri gihe, nyuma y'uko ibiciro bishyizweho habaho gukurikirana ko byubahirizwa ku mworozi ku rwego rw'isukusanyirizo cyangwa se no ku bandi babagurira. Ikindi ni ugukurikirana ko amata agurishwa noneho kuri wa muguzi wa nyuma twavugaga, iyo ugereranyije ibiciro byashyizweho n'ibyo bari kugurishaho bihagaze bite. Kandi icyo gihe n'inganda ziyatunganya zitangaza ibiciro azagurirwa havuye mu nganda. Ibyo rero turabikora ku bufatanye n'ubundi n'inzego dukorana, nayo nabivuze, harimo Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi, hakaba ikigo cy'igihugu gishinzwe ubugenzuzi RICA,
gishamikiye kuri Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda, turakorana na Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda n'abandi batandukanye dufatanya mu kugenzura ko ibyo biciro byubahirizwa ndetse ko nta babyuriraho ngo babe bazamura cyane ku buryo bukabije. Biteganijwe ko mu gihe kitarenze iminsi ibiri inganda nazo zizatangaza ibiciro by'amata ahacururizwa amata hazwi nka Milk Zone, ariko Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda ikavuga ko bitagombye kwiyongeraho amafaranga arenga ijana kuri litiro imwe ugereranije n'ibiciro bayatangiragaho. Jean Paul Maniraho, I Kigali. Arakoze cyane mugenzi wacu Jean Paul Maniraho. Turimo kuvuga ku makuru ajyanye n'ubucuruzi. Ikigo cy'igihugu cy'ibarurisha mibare cyashyize ahagaragara igipimo cy'ihindagurika ry'ibiciro mu kwezi kwa gatandatu uyu mwaka wa 2024, aho iki gipimo ngo kigaragaza ko ibiciro byagabanutseho 0.6%. Tuyisenga Dofe yadukurikiraniye iyi nkuru. Kibarurisha mibare cyagaragaje ko mu kwezi gushize kwa gatandatu ibiciro mu mijyi byiyongereyeho 5% ugereranyije n'ukwezi kwa gatandatu k'umwaka w'ibihumbi 2023. Ibi biciro bikaba byariyongereye bitewe ahanini n'ibiciro by'ibiribwa n'ibinyobwa bidasembuye byiyongereyeho 3.1%, n'ibiciro by'ibijyanye n'ubwikorezi byiyongereyeho 23.2%. Naho mu byaro, mu kwezi kwa gatandatu k'uyu mwaka ibiciro byagabanutseho 1.4% ugereranyije n'ukwezi kwa gatandatu k'umwaka w'ibihumbi 2023. Bimwe mu byatumye ibiciro bigabanuka mu kwezi kwa gatandatu k'uyu mwaka mu byaro harimo ibiciro by'ibiribwa n'ibinyobwa bidasembuye byagabanutseho 6.6%. Muri rusange mu kwezi kwa gatandatu uyu mwaka ibiciro mu Rwanda byiyongereyeho 1.1% ugereranyije n'ukwezi kwa gatandatu k'umwaka ushize w'ibihumbi 2023. Bimwe mu byatumye ibiciro byiyongera mu kwezi kwa gatandatu uyu mwaka ku masoko yo mu Rwanda harimo ibiciro by'ibijyanye n'ubwikorezi byiyongereyeho 22.9%. Ugereranyije ukwezi kwa gatandatu k'uyu mwaka n'ukwezi kwa gatanu k'uyu mwaka, ibiciro byagabanutseho 0.6%. Iri gabanuka rikaba ryaratewe ahanini n'ibiciro by'ibiribwa n'ibinyobwa bidasembuye byagabanutseho 1.5%. Abaturage hirya no hino nabo bavuga ko hari aho ibiciro byagiye bigabanuka ku masoko. Ibiciro ku isoko muri ino minsi biragenda bigabanukaho buhoro buhoro, hari raporo nk'uko byari bimeze mu minsi yashize. Kubera yuko mu minsi yashize byarahendaga, kubera ko ahantu henshi ahahingaga ibirayi habaye hatoye, ariko ubu ngubu byaramanutseho gatoya ni 650. Mbere byari 800. Mbo ibindi nzi ni ibishyimbo, nabyo urabona nabyo byaragabanutse 1.7 kilo. Urabona ibitunguru nabyo byaragabanutse 1.8 kilo, kandi mbere cyari ku 1,400. Urumva ibijumba nabyo byaragabanutse biri kugura amafaranga 250 bivuye kuri 450. Urumva ko ibintu birimo biragenda neza. Bo ibiciro mu soko byatangiye kumanuka. Ibitunguru twabigurishaga 200, ubu byabaye 800. Shufuri rero twabigurishaga 500, ubu ni 200. Imiteja twabigurishaga 800, ubu ni 600. Brokoli twazigurishaga 300 na 500, ubu zabaye 400. Ibikiri hejuru ubona ni nk'ibirayi, nabyo biracyari hejuru 700, aba ari menshi. Hari ibiri kugura makeya, Kinigi ni nka 700, iby'umweru bikagura 550. 600 turi kumva byagiye biramanuka. Iki kandi ni n'igipimo ngenderwaho cyifashishwa mu bukungu bw'u Rwanda kiboneka hifashishijwe gusa ibiciro byakusanijwe mu mijyi. Ni igipimo gisanzwe gishyirwa ahagaragara tariki ya 10 ya buri kwezi, kikagaragaza uko ibiciro byari byifashe mu byaro no mu mijyi mu kwezi kwari kwabanje. Tuyisenge Adolphe, I Kigali. Arakoze cyane mugenzi wacu Tuyisenge Adolphe. Nago twakomeza amakuru yacu tutabanje kumenya ishusho y'umunsi w'ejo, icyo ikirere kiduteganyirije. Ni amakuru tugezwaho n'ikigo cy'igihugu cyiteganya gihe. Ikaze ku mwanya wa kwiteganya gihe mutegurirwa na Meteo Rwanda mujye kurigezwaho na Alphonsine Musanganire. Kuri tariki ya 10 Nyakanga 2024, mu gihugu henshi haranzwe n'ibicu byari byiganje mu masaha ya gitondo. Ku gicamunsi ibicu byakomeje kugenda byiyongera, ndetse hari uduce duke tw'amajyaruguru intara y'Iburasirazuba ndetse no mu majyepfo yaho habonetse utubura tw'utujojobo.
ahenshi rero nta mvura yaguye. Reka dukomeze turebe teganyagihe ryo ku munsi w'ejo ku itariki ya 11 Nyakanga turebe ikirere kiko kizaba giteguye ku masaha ya mu kitondo. Igipimo cy'ubushyuhe giteganijwe kizaba kiri hagati ya degrees Celsius 12 ndetse na degrees Celsius 19. Hateganijwe ko akarere ka Nyabihu ariko karere kazaba gakonje ku masaha ya mu kitondo geranyije n'ahandi mu gihugu, igihe mu mujyi wa Kigali ariho hateganijwe igipimo cy'ubushyuhe kiri hejuru ndetse no mu karere ka Bugesera ahazagera kuri degrees Celsius 19. Ku masaha ya mbere ya saa sita nta mvura duteganya. Turere twose tw'igihugu tuzarangwa n'ibicu bizaba byiganje. Ku masaha ku gicamunsi nabwo nta mvura iteganijwe. Hakaba naho hazarangwa n'izuba rizaba ryiganje, ariko nanone turateganya ko n'ibicu bizakomeza kugaragara bitewe n'uko dukomeje kugira ubuhehere bw'umwuka bwiyongereye buturutse ku miyaga ihura iva mu burasirazuba bwa Afurika ndetse n'iyo mu burengerazuba bwahurira mu karere duherereyemo, cyane cyane mu bice by'uburengerazuba bw'u Rwanda. Reka turebe igipimo cy'ubushyuhe giteganijwe ku masaha yo ku gicamunsi. Ku gicamunsi turateganya ko igipimo cy'ubushyuhe kizagera kuri degrees Celsius 29. Degrees Celsius 29 zikaba ziteganijwe mu karere ka Nyagatare. Ahandi hasigaye mu gihugu igipimo cy'ubushyuhe kizaba kiri hagati ya degrees Celsius 22 ndetse na degrees Celsius 28. Umuyaga uteganijwe ni umuyaga uringaniye ufite umuvuduko uri hagati ya 3-5 ku isegonda. Uyu muyaga kandi uzafate icyerekezo cy'iburasirazuba ugana mu burengerazuba bw'igihugu. Dukomeze turebe iteganyagihe ry'indi minsi 5 iri imbere. Nkuko twabibabwiye turakomeza guteganya yuko dufite umuyaga uturuka mu burengerazuba bwa Afurika urimo guhura n'uyu uva mu burasirazuba bwa Afurika, ikaba rero irimo guhurira mu bice bya Congo byegereye u Rwanda. Ibi rero biratuma dukomeza kugira ubuhehere bw'umwuka bwiyongera ndetse tukanagira ibicu byinshi. Bice bimwe na bimwe by'igihugu bikaba biteganijwe kuzajya bigenda bibona imvura nubwo muri iyi minsi duteganya yuko izaba ari nke. Dusoze tubabwira yuko ku munsi w'ejo ku itariki ya 11 izuba rizarasa saa 12:02 za mu gitondo rirengeye saa 12:10 z'umugoroba. Murakoze, tubifurije kugira umugoroba mwiza. Dusubire gato ku makuru avugwa mu bikorwa byo kwiyamamaza. Uko twari twababwiye, mu gihe ibikorwa byo kwiyamamaza birimo kugana ku musozo ngo icyizere cyo gutora cyo gutorwa ni cyose ku ishyaka riharanira ukwishyira ukizana kwa buri muntu ari ryo PER ibigo, iri shyaka rikaba ribishingira ku rugwiro ryakiranwe n'abaturage mu turere dutandukanye rimaze kwiyamamarizamo, aho ngo imigabo n'imigambi byaryo byakiranwe na yombi. Ni inkuru twateguriwe na Mbarushimana. Wari umunsi wa 11 w'ibikorwa by'ishyaka riharanira ukwishyira ukizana kwa buri muntu PR byo kwamamaza umukandida perezida w'umuryango FPR Inkotanyi rishyigikiye nyakubahwa Paul Kagame n'abakandida depite baryo 54. Ku kibuga cya Nemba ntihabatuye mu turere twa Burera na Rulindo bahuriye ari benshi baje kumva imigabo n'imigambi by'iri shyaka. Igikorwa cyaranzwe n'akanyamuneza kenshi, barimbye mu ibara ry'icyatsi kibisi n'inyenyeri 3 z'umuhondo ngo ziranga ubukungu. PR yijeje abatuye mu turere twa Burera na Rulindo ko nibayitora izakora ubuvugizi bakubakirwa gari igezweho by'umwihariko kuri base. Abaturage bijeje icyizere kidacagase ko bazatora abakandida depite ba PR n'umukandida perezida ushyigikiwe n'iri shyaka nyakubahwa Paul Kagame kubera imigabo n'imigambi bavuga ko bisobanutse. Batubwiye yuko bazadufasha nyine bakadukora amatrasi y'indinganire, kandi koko dukunda guhura n'ibiza iyo imvura yaguye ari nyinshi, ariko ibyo twabishimye nyine. Araduha VUP abenshi basohoye yabahaye inka yabahaye iterambere ntacyo atadukoreye. Tuzamutora twongere tumutore. Umunyamabanga mukuru wa PR Honorable Muhire Adri yabwiye abatuye mu turere twa Burera na Rulindo ko nibo bagirira icyizere bazashyira imbaraga mu kubungabunga ubutaka ku misozi ihanamye muri ako gace. Uko mubona rero iyi misozi na uturere twera
abaturage bahatuye benshi batunzwe n'umurimo w'ubuhinzi n'ubworozi abarenga 90% ayo materase y'indinganire akomeza ashyirwemo imbaraga kugira ngo ubuhinzi n'ubworozi bukomeze bube koko inkingi y'ubukungu y'aba baturage batuye utu turere. Honorable Adri ashimangira ko aho biyamamarije hose PL yakiranwe urugwiro n'urukundo bidasanzwe, none ngo ntakabuza biteguye kubyina insinzi. Twagiye tubona abayoboke benshi benshi kandi icyo twizera kandi banatwijeje nuko bazatora nyakubahwa Paul Kagame nk'umukandida ku mwanya wa Perezida wa Repubulika ishyaka PL twashyigikiye, ariko kandi bakanatora abadepite abakandida depite b'ishyaka riharanira ukwishyira ukizana kwa buri muntu kugira ngo bazafatanye n'umukandida Perezida twashyigikiye mu gutora amategeko abereye abanyarwanda ariko no kugenzura ibikorwa bya guverinoma. Ukibuga cya Nemba mu karere ka Burera ni ishyaka riharanira kwishyira ukizana kwa buri muntu PL risoreje ibikorwa byo kwamamaza mu ntara y'Amajyaruguru. Ku rwego rw'igihugu ni ibikorwa bizasorezwa mu karere ka Bugesera mu ntara y'Iburasirazuba kwa gatanu iki cyumweru. Mbarushimana Pio, Televiziyo Rwanda mu Majyaruguru. Iyo nkuru yo mu Majyaruguru niyo itugejeje ku musozo w'amakuru twari twabateguriye kuri uyu mugoroba. Tubashimire mwese mwahisemo kubana na Televiziyo Rwanda. Gahunda za Televiziyo Rwanda zirakomeje. Mwari kumwe nanjye Ingabire Eshiti Bibio. Mani barindi.